bikabaho ubwo nyine mpanga ngo nzajya kubasura kandi ntabo iyo hatabaho terapi nanjye kari kabaye bimwe bavuga ngo abantu bateye amasashe ntabwo yatora bibaho ubuzima buzima burabuhera mu mutwe ubuzima buzima buhera mu mutwe cyane yego ko biriya biganiro bihabwa cyangwa se bikorerwa abantu bafite ibibazo byaba iby'imitekerereze nyine muri rusange ibibazo byo mu mutwe birafasha bakegerana nyine bege kutagutya duhagaze iyi ni inguni ubu tuba twafunze inguni nyine ubundi ni ukwegerana noneho mukahita mushyiramo inguni hagati yayo iyi ni inguni uru ni urukuta Runo rukuta iyi ni ingone rero nka couple y'abantu babiri how to cope with stress as a team. Hello guys, hi Rwanda, mumeze gute bakunzi bacu bantu bacu banyarwanda banyarwanda kazi dukunda muraho meze neza ibintu ni amahoro masa mutima uratera neza Sasa, urabona hari ukuntu muri segonderi abantu bafungaga inguni. Wigeze ufunga inguni? Yeah. Gufunga inguni urabizi? Gufunga inguni ngo ni ukugira nyine abanyeshuri bakundana ari umuhungu n'umukobwa bakajya mu inguni. Bakegerana nyine bege kutagutya, urabona ukuntu duhagaze? Iyi ni inguni. Ubu tuba twafunze inguni nyine ubundi ni ukwegerana noneho mukahita mushyiramo inguni hagati yayo uru ni urukuta iyi ni inguni sasa rero guys twagarutse muri ubu buryo natwe twifungira inguni ntabwo tugiye kuganira hagati yacu ahubwo tugiye kubaganiriza mumeze neza reka twizere ko muri amahoro mumeze neza reka twizere ko muri amahoro fiye nawe uri amahoro nanjye ndi amahoro mutima uratera neza mutima uri gutera neza reka twizere ko n'abakunzi bacu buriya rero ibibazo bibaho nibyo ibibazo mu kubaho kwabyo hakabaho n'ibisubizo byabyo ariko shaka ibisubizo biratinda hano esiko numvaga tate wanjye yakundaga kuvuga ngo ibibazo ngo biza bihetse ibisubizo exactly ubundi ibibazo bitariho si ibisubizo byabaho byasubiza ikise n'ibisubizo bitariho ariko si buriya ibisubizo bitariho ibibazo byabaho se hari ibibazo bijya bibura ibisubizo ni magirirane guys mutwandikire muri comment hari ibibazo bijya bibura ibisubizo batubwire reka twongere tubahe ikaze kandi ni ikiganiro ruganze ni ikiganiro tugenda turebera hamwe ibiganiro cyangwa se tugirana amadialogue ngewe na Miss Ruganze Fiete Poet tukaganira ibintu bigiye bitandukanye bijyanye n'urukundo bijyanye n'imibanire ibintu bikarushaho kugenda neza sibyo so twagarutse rero mu kiganiro Fiete twaje kandi twaje twambaye so rero Fiete hari ibintu bibaho nibyo nyine twari dutangiye tuvuga ikintu bita stress kimeze nabi stress zimeze nabi mu buzima busanzwe bw'ubucuruzi mu miryango ariko ubundi iyo byabaje muri business cyangwa se ahandi hose n'ubundi already mu muryango ziba zirimo stress ujye stress yari yakubaho ikibazo rwose ukumva neza wataye umutwe yego so stress rero stress ntago ari handi ba mu bucuruzi gusa cyangwa se umukire wenda wari ufite amakamyo ye agatinda ku cyambu cyangwa se agatinda mu mazi akahangayika akagira ati stress ziri amoko menshi n'abakundana rero bagira stress kuko redi baba basanzwe baba muri ubwo buzima basanzwe baba mu buzima bw'imirimo bwo gukora ubuzima busanzwe so bagira stress wowe stress yari yakubaho wari wagira stress nagize stress
How to cope with stress as a team? Nigute mwahangana na stress nk'ikipe cyangwa se nyine nk'abantu babiri bakundana. Ikiganiro mugiye kungukiramo byinshi ku buryo mushobora guhangana na stress nka team cyangwa se usabwa iki nk'umuntu ufite umuntu mukundana wahuye na stress cyangwa se niyo mihangayiko wasabwa iki igihe nawe wahuye niyo mihangayiko cyangwa se nibyo bintu tugiye twa cyangwa se twagiranyije nka stress imihangayiko ko kujagarara bitewe n'akazi bitewe no kutabonye uwa ukunda bitewe n'ibindi bibazo wagize mu buzima. Yes. Oh, ikintu cy'ambere control your emotions. Yeah. Genzura amarangamutima yawe. Mm. Niba umukunzi wawe yaguteye stress cyangwa se we ari stressed
wija wimufasha cyangwa se umukansoringe nawe ubirakariramo niba umukunzi wawe yagize stress wimugarura muri mudu nawe ubabaye wimugarura muri mudu nawe ubabaye uri kumubwira nabi kuko nyine wakomeje kumubwira ibintu akaba ari gutinda kubyakira kuko uko kubabara kwawe nako kurabyongera noneho bimusaze kurushaho niba kandi wabaye stressed kubera sheri wawe wikwanga ko muganira kuko kwanga ko muganira noneho urakomeza stress zikwangize kuko uri kwa uri ku icyo ushaka uri gushaka kuzigubamo kandi warashaka kugufasha kugira ngo cyakibazo cyabaye hagati yanyu mugikemure birangire mukomeze mwibanire neza cyambere no guca bugufi ukumva umuntu utuje kandi ubikurimo ubishaka nyine ushaka kumwumva ushaka ko ikibazo gihari kirangira ushaka ko ikibazo gihari kirangira ubuza akantu keza k'ingenzi genzura amarangamutima yawe kubera ko stress ishobora gutuma n'umuntu agukubita akenshi tujya twumva abantu barwanye bateranye ibintu gutyo akenshi ni bibazo bari gucamo noneho bigasa nkaho nanone hari ibindi bije bikamusembura nyine ni nko gukoza agati mu ntozi hari abantu bagira stress niba ari stress bari umujinya nyine akagira stress haba hatari umuntu umwumva abone ko afite stress cyangwa se abe ahari amwisanzure hamubwira ibintu bimubabaje ugasanga ari gukubita ipfunsi ku nzu n'umujinya mwinshi icya mbere cyo gukubita ipfunsi ku nzu ari kumva biramufasha ariko naza gutuza arongera ahangane n'ibikomere nyine yatewe n'iyo stress kuko ntago wakubita ku rukuta ngo ubure gukomereka akenshi aba ari uburyo bwo kwidefanda cyangwa se kwifasha ariko mu buryo nyine wa mugani nk'uko ubivuze bushobora kumutera ibikomere cyangwa kubera ko nyine afite umujinya nk'uko wari ubivuze wenda wanakomotse kuri izo stress yiriwemo n'iki umujinya urazamuka mu buryo bwo kugira ngo yifashe buri hano hari n'umuntu umuri hafi hari igihe yakimukubita akenshi ni nabyo tujya twumva ugasanga umuntu yakubise undi muntu igipfunsi burya wa mugani tugize imana gikubita ku nzu ariko nyine urumva yari afite umujinya yarahangayitse yari afite izo stress n'iki byo ku kazi by'ahehe hose na hehe wenda muraje nimuvuganye neza tangiye kugutura umujinya wa mugani nk'uko wabivugaga ntago abashije gukontorora amarangamutima ye nk'umuntu ubana n'undi wagize stress rero nk'uko wari ubivuze stress ni mbi uri utarahura na stress byibuze nubona n'umuntu ari stressed wimwongerera byaba byiza ubu wawe ntabwo ufashe uri bumuhe byaba byiza wicecekeye ukanamubisa agakomeza ari kwitekereza aho kugira ngo umwongerere stress hari igihe waza rero ugapfa kuvuga amagambo ubonye umuntu yarakaye utanabizi ugasanga gufashe mu mashati urumva akenshi iyo umenye uburyo witwara ku muntu wahuye na stress niyo mpamvu ari nabyo ikiganiro twazanye iyo umenye uburyo ki uri bubashe kumva ko umuntu nyine yahuye n'icyo kibazo cyangwa se ahangayitse muri ubwo buryo ukamenya uburyo umwitwaraho bihosha uburakari kandi iyo udafite ikintu ushobora gufashisha uwo muntu aho kugira ngo umwongerere icyo gikomere cyangwa se umwongerere iyo mihangayiko wanakwicecekera byaba byiza nyine wicecekeye niba nta jambo ryiza ufite ryo kubwira umuntu byamufasha icecekere rwose ntacyo bitwaye nta kintu azagutwara ahubwo azabona ko nyine nta kundi byamera turi kurebera hamwe uko abakundana bashobora gukemura cyangwa se guhangana na stress hari igihe aba ari stress baba bavanye ku kazi bombi cyangwa se umwe muri bo hari igihe zaba ari stress zishingiye ku mibanire wagiye ubikomozaho hari igihe zaba ari stress zishingiye ku miryango yanyu mwembi uburyo bwa mbere ni ukubanza kumvana buri wese akumva nyine uruhande rwa mugenzi we birashoboka ko mwese mwamufite iyo stress umwe niyumve mugenzi we birashoboka ko ari umwe waba ufite stress
wowe ufite stress cyangwa se wowe udafite stress gerageza umwumve ntacyo bitwaye nubara kumwumva ukumva ubabara arimo cyangwa se ukumva ibyo bibaza arimo biraza kugufasha no kumenya uburyo umwitwara nk'uko wari ubivuze umenye uburyo kontrola amaranga mutima yawe hari inde nkuru nzi umukobwa n'umuhungu barakundanaga ariko bakundana ari abanyeshuri ku buryo couple yabo mu kigo haba muri class mu barimu bose b'ikigo n'abanyeshuri umwe wajyaga birthday batumiraga ikigo cyose bakayifuta one day umuhungu yakoze amakosa navuze umukobwa bamusaba imbabazi aramubabarira last warning umukobwa yafashe nyamusore ari gusomana n'undi mukobwa imagine umukobwa nyine arababara pe ariko aravuga ati ntago nge nahora mubabarira sinshobora kubabarira umuntu utagihinduka aramureka umuhungu nawe umva atuma batica bose nyine urabumva bari babizi ko bakundana timunsabira imbabazi umukobwa arabangira umva na famiye yewe isaba imbabazi umukobwa by'akarusho n'agashinyaguro n'akajobure nyiramukobwa uwo mukobwa yabafatanya bari gusomana nabamuza ngo ni ukuri ngo mubabarire ngo ni ubu twari turi gusomana ngo ikintu dukundana ni gute wanshinze wanjye nagufatanya na shere wanjye none ukabunje imbere ngo ni mubabarire genda mukomezanye mwagiye gusomana ese w'ubundi nkawe nawe yaba ari shere wawe wagufashe wowe nyine wowe ko wagiye kuri sheri wanjye noneho na sheri wawe iyo ababona amubwira ati mvi imbere ntata nkwica genda mugumane niba mutagumanye ibyo birabareba njye nago nda amahirwe ya nyuma cyangwa se mpore mbabara kuko bazi ko bambabaza nka bababaye arabyanga yiga nyine kubyakira abatamufite birarangira wumve ko n'umuhungu byatumye ava mu ishuri agatajya kwibera umusirikare no umuntu udakunda utanashaka gutandukanya n'ukunda utifuza no gutandukana nawe uwo yamuciye inyuma kuri uwo ntibagumana nawe ndi bakundanaga ntibagumana aravuga ati ibi ntabyo nta kuntu couple yacu yari izwi mu kigo hose mu mafamiye zacu zose yangiritse none ibe yangiritse kubera njye ndasebye ava mu ishuri aravuga ati meshe kambi urumva urwo ni urugero rwiza rwa situwasiyo iri stressful urumva ko stress ishobora kuvamo ibibazo byinshi kandi ikomoka n'ubundi ku bindi bibazo stress nyine ni rezilita y'ibintu biza bikabahangayikisha ugasanga ibintu birushijeho kuba nabi ndumva turi kugana ku musozo muri iki kiganiro ibintu by'ingenzi tumaze kubonamo banza wumve mugenzi wawe banza wumve ibyo ari gucamo izo stressful situation aba arimo gucamo wenda nabo yabuze be wenda ni akazi ke katari kugenda neza wenda ni umubano utari kugenda neza wenda ni mu muryango bitameze neza wenda ni ubukene se ni iki byose ibyo byose biri stressful ni ibintu biza bikagutera stress ugahangayika ibintu bikarushaho kumera nabi so iyo ubashije rero kumva mugenzi wawe uri guca muri ibyo bintu nk'umuntu mukundana ukamwumva ukagerageza kwishyira mu mwanya nk'uwe ni ibintu by'ingenzi cyane uri kumufasha uri gutuma amera neza nubwo nta kintu wamubwira ariko byibuza ukamuba hafi burya wowe mukobwa wowe muhungu wowe mugore wowe mugabo egera mugenzi wawe igihe ari guca mu bibazo yahangayitse mwegere nubwo nta kintu wahita umuhereza nk'igisubizo ako kanya ariko abone ko umuri hafi ikindi nyine ni ukumwumva kumwumva ni ukubasha kumva ko icyo kintu ari gucamo bibaho ntumucire urubanza kandi nanone kubivamo birashoboka igihe cyose wamwumvishe ikindi rero twari dusorejeho cyangwa se dushobora no gusorezaho ni ukumufasha gushaka kumufasha gufasha ni ikintu cy'ingenzi duhora tubivuga hari ibibazo mutahita mukemura ako kanya hari n'ibyo mwahita mukemura ako kanya bya bindi rero mutahita mukemura ako kanya it's better ko mwegera abantu bashobora kugira ute
bagashaka abantu bashobora kubafasha ibintu bishobora kumera neza. Ni nayo mpamvu duhora tubibabwira ko hano kuri M250 TV tuhashyira nimero ushobora kutuvugishaho igihe mukeneye inyunganizi, ibitekerezo cyangwa se andi makuru ajyanye n'ubwo bufasha bwose mushobora kubona, undi tukanabahuza n'inzobere, cyane ko dukorana n'inzobere zigiye zitandukanye, byaba mu mibanire, byaba mu buzima bwo mu mutwe, ibintu bikarushaho kumera neza rwose, ubundi ubuzima bukaryoha, urukundo rukaryoha, ibibazo bikaza bikanagenda. Hey, ibibazo bikaza bikabonerwa igisubizo. Niba nta kutagize umuntu wawe uri guca muri stress, nyine ufite stress, niba nta kutagize ngo umufashe. Niba nta kutagize ngo umufashe gusohoka muri urwo ruzitiro rwa stress arimo. Gana kuri M250 TV. Ukore kuri buri kiganiro. Icyo urahitamo n'ubundi urasangaho nimero. Uraduhamagara turaguhuza n'uwamufasha kugira ngo bigende neza, areke guhora muri ako gahinda, kandi nawe nta kutagize ngo umufashe ariko byanze. Yes. Yeah, guys, turabakunda cyane, niyo mpamvu tuba twabateguriye ibintu byiza nk'ibi ngibi. Dukora ibiganiro bigamije gufungura abantu amaso kugira ngo nyine aho ubone ikibazo uye nanone washaka uburyo bwo kugera ku gisubizo, ibintu bikarushaho kumera neza. Yego. Sibyo se? Sibyo. So guys, turabakunda. Ikiganiro cyacu nakagarukana Ruganze TV show. Kora subscribe, kora like, kora share, kora comment, hanyuma dukomeze tubane mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. So guys, ciao. Bye. Bye.